ese mwagusaba ese bidasaba ibimenyetso bidasaba kubira ibyuya uzagura umukinyi bigusaba nibyo byo kumudefanda nibyo nasabye apergura abakinyi bagaragara nk'ikipe twemera kabisa kujya gusacinga bukajya mu nyamakuru byo bya Senegal bwakeye TV bwa muramuke TV ibuye.com aruherutse kubeshya abantu ngo abisomye ngo kuri ngo Senegal.com abantu biguta mu mutego burya transfer ziraryo n'abanyamakuru ziraturyohera buretse gato abantu tugenda tumenya ukuri nyuma transfer ziraturyohera kwicara hano nkatangaza ati nano aperezanye umukinnyi biraryoha ibyo niyo wayandikamo niba bakuzanira ibintu by'amaro ngo kuri muramuke TV na bwakeye doti komu wajya muri siporo rwagiye jesi nijoro rwose niba niba wari indorerwamo reba siporo yo mazimbaka yayitashye nicyo niyo cya mbere wepfo ngo yarindwi igihe ngo agashahara ashaka kongereje bati wararindanye wepfo rolesi bamubwiye bati ntabyo umushahara baturiye igihwinini hano hari undi wigenza agenda uri kudusaba abiri nawe ngo urongere ari uwa desamiru nawe urongereje umushahara baba barahambiriye bati ibyo kuba waraturindiye nawe yaraturindiye ariko rero nidasura nagira uti abatoza b'abazamu bose bajya kubakina none se buri wese si ugutera ishoti ngo ntihajye nta shoti ngo tumaze azashobora gutera ishoti nta kanyuma umunyezamu witwa uriya wa polisi yitwa nde ntuza jabiri umunyezamu unezime ngo yituma nta kintu kirimo yansubije inyuma mashami agiye kumwerekana sezi ibanza tumusanga yari yagiye abwira umuntu ukora kontara barambwira se mwumvikanye imyaka ni mibiri kishyireho imyaka ubwo rero mazima ka mazima ariko bose wa mugani batoza niba ajya ni nawe ngo muzipatiye madamu neza muzipatiye madamu yaza kwa ngo gufatira apera bati murete manyeto yangu akunda kwenda mu gihe mazima karere yavuze bati pupupu bati wowe bari rwose ibyo winwigirizamo wongeresha witwaje ngo waraturindiye n'amazima ka yaraturindiye n'ibyo gutera ishoti umunyezamu ati kadime ndiyayo watozaga twaramubonye n'abandi bose ntacyo n'abatamare ntacyo bigeze badukorera ubwo murashima ikipe izana umuntu utafite egisipiriyanse ngo ajye kwigira ku kibaba none se mugabo ko atoza ba pe yaritoje za viti egisipiriyanse wumva ye mugabo byasabye ko bamuzanira umutoza w'abatoza b'abatoza icyo nemera umutoza mukuru burya niwe umutoza utoza itimu yose niwe utoza n'abanyezamu mugabo we bamuzaniye umutoza w'abatoza b'abatoza b'abatoza b'abanyezamu mugabo yatoje isonga mugabo atoza mukuru abona kuza muri ape hanyuma muzanira umutoza w'abatoza b'abatoza b'abanyezamu bamuzana nyine impuguke nawe bamuzanira umwigisha hanyuma si umwigisha mukuru we bimeze bitewe n'ite umwigisha mukuru biri kuvuga ko ngo ashobora kuza rwose ku wa gatanu ngo kandi ngo ashobora kuba ari umukongomani ntibiri kuvugwa ubwo yo ntigiye muri gana ntimundundeho akaba yarigeze gutuba direte tekinike muri federasiyo ya kongo anatoza ikipe y'igihugu y'abatari imyaka 23 yandi y'utunyagihe bitanu wari ufite asanzwe ari insitirigiteri mu batoza mugabane wa afurika arigisha ubushize yigeze kuza mu rwanda ari kumwe na munywanyi wanjye ko mbona ari karahanyuze ngo bibajije ngo ko mbona ari karahanyuze ngo bakoze konsiritasiyo kwa gibu kasabwe bekeni yarabibabwiye uwo mutoza afite 61 reyo nayo igiye muri gato afite 61 yavuze 63 undebe ariko narawuriye afite ntabwo ari urawuri ahubwo uyise umubare umwe na makanyagara baranasa ahubwo wayibonye ifoto ko asa na makanyagara n'utuvi mu kirisitiya sengi biyembe ariko ntashobora kuba murangiye na wa muntu nawe nta kirimo utoza i kigali ndetse niba ari uwa make wenda ikipe ikeneye isoko niba uri kuvugwa rero niba uri gushyirwa imbere rero gutegereza ariko christian sengi uyu nguyu niwe uri kuvugwa cyane ibaze muri kariyeri ye yatoje muri vita gusa niyo yonyine na za nda 23 za kongo uyu ni direkitire tekinike nakwizanira mugabo
Mugabo. Mugabo. Uwo kwa Mugabo ariko singana. Wayinyuzemo se. Wayinyuzemo. Abanda yizeye Jimmy ni babara. Bara de posha ariko we. Na wewe na wandoje. Aba barusha ariko abo barusha yo ngo yarakoze cyane. Ariko yari yari afite experience no muzayirwa. Atandatu numwe. Ari umusore ugomba gutozwa no muzayirwa. Ababikagenda bitese. No muzayirwa arigaragaza. Ese niba ari umuhanga hari hanze y'ikibuga. Ni mubi cyane. Yo kuroga. Aya gutera makona ibikoresho kumenya niba makona y'ikipa kamenya makona kuyatagira gutera makona ari umutoza wundi n'ubundi se utabiye hari bana makona yuzuye kamenya niba angana na makanyaga vuga ni mubi mu gutegura ntabwo bikigezweho azi kwishushanya amakipe agezweho ari kutwereka ko umutoza gushaka umutoza n'ikipa Kana rawuru akaba yari kugaruka. Eka abo bantu nabarawuru barashaje ntabwo bakiyanye n'igihe tugezwemo n'impuguke. Rawuru nkurebe iri afite. Rawuru shungu. Arashaje nawe. Ariko musara musaza. Musaza. Rawuru afite 6 n'6. Ari musaza mu 5 n'8. Musaza mu yobo yambwiye ati yaje tungana. None nge maze gushya 70. Rawuru afite 6 n'8. Barashaje. Ubwo rero nuvugwa nuvugwa ntabwo tumukonfirimye hagati y'ikipe Rayon Sports ku munsi w'ejo yibwiye abatanazi mu masaha ya saa 11 iravuga ati Magaju n'ubundi turahahirana ntabwo yari imwe cyangwa kabiri reka n'ubundi no kumunyezamu duhahirane izana pasiya izana pasiya ndi kuri yo muzamu wanyuze muri Bumamuru ikipe y'i Burundi natwara shampiyona ariko numiwe numiwe icyambere ariko nawe ni umuzamu usanzwe ntabwo twabamu ariko bamuze bacyaza arusha arusha police arusha police yo police atangamo giturie kugira ngo yemerwe mu kipe y'igihugu eh uyu muri ya kipe y'igihugu y'u Burundi nyine niyo champion ya kandi kugura mu kinyi wawo muri no mitsi champion ya kandi niyo mpamvu twirukanaga wa mukono niba ari mukono ari ya nini musanga musanga wa mukono ya eh wa mukono wa mukono bashaka kuzana muri mukono yari ya edinyo eh ano ngo baravuga ngo kugura muri champion ya Ghana oni ni nko gukora urusimbi ni nko kubetinga kandi na bya bintu ubona ko bigoye kushoboka eh hanyuma rero kandi warabubonye nanone n'uyu musange wa police nabo ni mwambwe ari musanga ntakirimo na barabaye abaye reka tuzarebi tumuhije ariko biragoye ubwo rero Rayon Sports izana muzamu uje bazarwanira umwanya na Kadime Ndiaye eh asanga ngo hari ubwo ma ariko simaka n'umutoza mukuru bazaje babiri bamuze macha taha zingahe umunani umunani imyaka ibiri eh none aho ni sawa naye tige ndigura mu webyiri umuzayirwa bazanye umuzayirwa nabo oyizi gucuruza izijya kugura webyiri webyiri ariko amakuru nari mfite ngo ba ngo yahatanaga ngo nuwizwa jihadi jihadi ngo arakora ngo yakoshaga cyane eh kwa batoza babanyazamu bigize kiye yadi siko akubwiye ngo bamukoze ngo bamukora ubone ngo bamukoraga ariko ngo ngo yabacaga 15 yamaye nka yanjye ah pa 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 aya naza 15 size nawe zari umunane yewe abakinyi baranyo none zo zazikura oya abakinyi baranyobira nkaho cya nka nanjye kuba ngo nkaho cyaye oya ni kinini ni gisore ni gisore nkaho cya gisore cyaye hekenye none se ubu ikiyovuko itariho aye sigari kabitariho izindi apel na gasogi ni yaya muha apel na reyo za na police zavuye ku isoko burira ni yaya guha na zirindwi zirabura na musanze ni yaguha 15 enye zirabura cyarwo n'umwanyi wanjye rwose jihad kuri kinyeza mukiza ubwo ko yamafaranga nyinshi kabisa utayariye koko umunani wenda aramucitse cyangwa se abakagwa ku 10 yitwaye ni 8 cyangwa ni 10 ubwo rero ni Rayon Sports uko tubyemeranye jihad cyanze yuko nzarushiye wa magaje Siko yo meze nibona nasekeje ngo ya jipe muri gana rya yitwite oya twaye igiko Samaritex Wewe ni gasoji ngo niwe ngo nayo yayi mudari gasoji Oya oya yaragitwaye ahubwo vuga ngo yatsinzwe kenshi uziko nashakishije shaka igihugu na kimwe uziko nabafana baba baraguteye amabuye niyo waba twaye Rayon Sports yaratsinzwe kangahe Rayon Sports ahubwo se woye uri kuvuga muri champion se niheruka nasa 11 rirakera ariko buze gutsinda 11 rega ni hafi cya kabiri cy'imikino ya champion Rayon Sports yatsinzwe 7 Musanze 9 Mukuri 9 yayes Kigali 9 na zacu amagaje yatsinzwe 11 nko kugura umukinyo mu magaje
Ebaseke. Leo ni seka Perise. Ejaje. Ejo jibe azinzwe imikino ingana ni amagaju. Kandi yitsindwa muri championa bo bavita makipe angahe 18. Bakina imikino 34. Natwe tukubwira ngo na makipe yacu ni make. Imamu makipe yacu ni make pa. Eh mane se tukwazinzwe gatatu. Bari rive gusana kitatsinzwe ari ko yatsinzwe kabiri gusasa. Namwe ariko ese kuki mutavuga aperi? Aperi ntiyigeze tsinzwe. Iyo tujya tujibaza. Aperi na uranchobera. Urajya kugura umukinyo mu ikipe yatsinzwe 11 koko? Utaratsinzwe na rimwe. Ariko se wababibonye. Ubwo rero Rayon Sports yo twasozagaho se mu Barracks atakwa. Atako na abanyamakuru ngo ni kuri Senegal dot com. Eh. Uno nje kuyanshakira makuru. Ibuye dot rwa. Makuru ya pengiye kuyanshakira kuri Senegal dot com. Ayo mwana bivuze twari sotot. Konje wa kuri Senegal dot com. Eh ngo byande tsongo ni mail jwe. Efrem yarari. Oya ntagarari. Ari tu ahantu rwose n'abandi bavandimwe. Abandi bavandimwe tujye. Ubwo rero Senegal.com yabivuze. Oya abantu ne bakabesha amakipe none da. Buryo ikipe yibwije ukuri. Nibwo buryo nabo baca yatse nkubwira umuntu ashaka kukubona. Ufite nk'igishyimbo kuryenya. Urumva rero nida? Akubwira ati Umunyamuryango. Kora aka kantu ntabwo kameze neza. Ukamurakarira tero bimbwiye mu bantu ariko abagutabaye buryo. Uzi ko nkengeje kuvuga kandi ko kugereranya. Uzi ko kugeza ubu ngubu mediane yariyo nshatse navuga ko yaruti ya apel. Yapere ariko iracyafite abakinnyi babo basanga none se niba hari sese ngo bazahangana abakera se bani baba baswa bazangana bari basanga eh aba baswa bo azaji nawe yashidikanyije ikibuga ni ikibuga eh aba baswa azakina basanzwe eh kandi batwara igikombe n'umuntu zapere giye gutwara Champions League yakaraka giye gutahakare yakaraka cyamaye nata ubwo rero Rayon Sports nitwayisoje se amagaju twari tubikomoje nyuma yo gutakaza yatangiye imyitozo kuri wa gatanu cyo nacyo tukivugeho ikaba igiye no kuba ishaka rutayiza abawinga babiri ubundi ikaba yujuje Rayon Sports yabo abafana bifuza kuwa gatanu igatangira imyimenyerezo zabinafunguye ku bantu bose ngo bazayireba niba atari amahugurwa ipfa kutazajya guhahira hariya hantu twabonye hano